Huye-Musanze etape ndende kurusha izindi zose habe zimaze gukinwa ndetse nizizakurikiraho ibirometero 199 na metero 500 abakinnyi isambiri n'igice zo kuri uyu wa kabiri bahagurutse kumbera byombi aranyura I Kigali bakomeze ishyoronge kugeza n'ubu ngubu nta munyarwanda wari watwara etape mane zabayo Eric Karadio ngo afite ikizere kuri uyu munsi ntanyuranya kandi n'umutoza we Sempo Ba Felix aka bafana bazari benshi cyane bizeye kuri muzi twatsinda kobera ko nyine kaisema generator cyane nta masegonda garimo umuntu njone kwambaye mu jone bibaye ngo umwana ifashije guko twatangiye tudi Rwanda dushakisha ama etape yo gutsinda n'ubundi uyu munsi nabwo turakwesha ko dushobye kugira ngo tureko twabasha gutsinda etape ya Musanze byabari na byiza cyane kuko equipe nationale irabaye itsindiye ahantu imenyereye ndetse aho isanzwe yitoreza ibyo ngibyo rero nizo ngufu turi bushyiro tureko dushobora gutsinda ariko nibyanga tureko twakomeza kugira ibihe byiza kuri classement general ubakinye 86 batangiye etape yahuye Musanze batatu muri bo barimo Prison Mark Oliver wa EF Education Nipo yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Bosco Nsengimana wa Team Rwanda na Fush James ukinira Bolton Equities yo muri Nouvelle Zealand bakoze breakaway kuva ku kilometero cya mbere barinze bagera imuhanga bashyizemo iminota irenga 10 na peloto bageze Rugobagoba batangiye gucurika bitegura guterera umusozi wa Kamonyi Sengimana Jean Bosco yabatorotse ndetse yewe ashyiramo n'amasegonda 50 yarari mashakisha amanota y'umusozi wa Kamonyi ahangaha peloto yagerageje kugabanya ibihe hasigaramo iminota 10 n'amasegonda 50 amanota y'umusozi wa mbere ku Kamonyi nubundi niwe wayegukanye arinda yinjira ku giti cy'inyoni aterera Shyorongi akiri wenyine yasize Prison ndetse na James Fuge akirenga Shyorongi niho bagenzi be bamufashe ariko nubundi yongera kubatoroka ku murenge ajya gushaka andi manota y'ikindi kizamuka mu gucurika mu kinini nubundi aba batatu bari hamwe binjira Nyirangarama bari hamwe ariko buranga isiganwa ritangira guhindura isura peloto yari inyuma nayo yahuye n'akazi katoroshye abakinnyi bane bavuye mu isiganwa kubera kugwa byatewe n'imvura yari nyinshi mu kinini Sengimana Jean Bosco wakomeje kuza imbere na bagenzi be babiri yaje gusigara baterera buranga avuga ko umubiri wamwangiye ariko yashakaga amanota y'ikizamuka nubwo icyizere kikiri cyose kuvuga ngo uyu numubiri dukoresha yo wanze uba wanze kunyonga ibirometero guhera ku kilometero cya mbere kanyonga ibirometero 200 ntago ari byo umuntu wari wese wapfa gukora ntago biba byoroshye kagiti niyo yo kugenda ndongera manota kuri Grimperi ariko umwanya uracyahari etape y'uyu munsi no kuba yarikomeye ariko yacabura ama etape menshi James Fuge na Prison bakomeje kwitwara batambika mu ryabazira bakiri imbere ariko James Fuge arenga umugezi wa Mukungwa atangiye guterera Musanze akiri wenyine kugera mu birometero 2 bya nyuma abakinnyi bageze muri 4 bari bari inyuma ye baje kumuhiga birangira umunya Eritrea Mulueberhane Henock ukinira ikipe ya Green Project yo mu Butaliyani ari gukandagije ipine mu murongo ari uwa mbere akoresheje amasaha 5 iminota 13 n'amasegonda 37 ni ibihe bimwe na Rasalfa William Junior ukinira ikipe ya Sudari Quick Step no mubirigi ku mwanya wa gatatu haje Bodiak Anatoli uyu nguyu yabaye uwa kabiri ku rutonde rusange muri Tour du Rwanda y'umwaka ushize yarushijwe amasegonda 2 umunyarwanda waje hafi yongeye kuba Muhoza Eric ku mwanya wa 13 arushwa amasegonda 11 n'uwa mbere yatapfa yahuye Musanze ndende kurusha izindi birometero 199 na metero 500 yagize uruhare runini ku rutonde rusange Mulueberhane Henock niwe wambaye mayo jaune akurikiwe na Rasalfa William Junior nubundi wamuguye mu ntege umunyarwanda uza hafi nubundi ni Muhoza Eric ku mwanya wa 10 ararushwa amasegonda 11 n'uwa mbere kuri uyu wa gatatu ni etape ya 4 ni birometero 138 na metero 300 abakinnyi 82 basigaye mu irushanwa muri 93 baritangiye barahaguruka I Musanze saa 2 n'igice za mu gitondo berekeza I Karongi nge ndi Ephraim ka yiranga intumwa ya flash muri Tour du Rwanda 2023 Everybody, eo, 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 eo.